Turahera kwande rero. Tukomanga. Tujye kwa Nsanze. Ariko uwo mubosi wanyeri arimo araje. Bo ufite agara mu mufuka wawe. Urabona amafaranga ntabwo ndahera. N'itike barayingurije. Ngo rero ikintu gukora ni ikintu kimwe rero. Nta kundi kuntu usibye gufungwa sha, reka iwanyu bazi. Koche hasi. Koche hasi. Taji. Meze ute se? Bitu! N'abaki! Jesus. Ngo barishyura umutekano. Ande. Muraho. Biteze. Meze neza. Yego. Aji tuba twaravunitse turara amajoro ku bwanyu. Aji. Yego. Iyo warose nabi n'indahira kwiye. Iyo ndi mu kazi mba ntekereza. Ipine yahatoboka igeze mbitekereza. Mba nitekerereza. Urumva umerewe ute? Umeze nk'akanyobwa kitwa Sana Energy Drink. Iyo ndi kuzuba nkakanywa mba numva meze neza. Sekirite! Yego. Umva nkubaze. Komera cyane. Ninongeye kugusuhuza. Oya wowe humura. Ndi kumubwira sheri wanjye ameze nk'akanyobwa kitwa Sana Energy Drink. Ese hano nako mpamvu gafite muri firigo? Ngaho nasa n'ibihari. Birisha numva ukuntu kameze nyabo. Yo nari nkamaze disi. Yo sinamaze ndagutegura. Akanyobwa amaze karenze usomyeho nyimwe. Bakuzane uretse nkwereke bakuzanira kawe. Mana nyagasani ibintu ndabigenza. Wacecetse batatu batadufata. Mitutu ntabwo ubona ukuntu ibintu byanjye narwambaye. Nyine we ariko haje ibi bintu ni wowe ubyitera. Ibi bintu ni wowe ubyitera ni ukuri kw'Imana. Ibi bintu ni wowe ubyitera. Ubu ndabigenza ni koko. Ubu ndabigenza. None se koko umaze ari amezi yose. Tu izina ry'Imana. Dore ngaba ari. Mana satani wane bagiye. Icyo ndabigenza ne. Hagiye nanjye ubu ngubu ntabwo nzi ukuntu uri bubigenze pe. Ukuri kw'Imana. Ikibazo bigwira abagabo. Ubu ngubu ugiye kuzajya we. None se njyewe ndi kwirukanswa n'iki? Ubu ni njyewe wakigendera. Hagiye mbabarira. Njyewe sinjya kumufata ndacyaha. Imyaka tumaranye yose ushaka kuna mu kibazo nk'iki. Ngiye kubashaka kumfunga. Ngiye kubashaka kandi twishe ntabwo bari kutubona. Ako hagiye reka nkubwire. Hari uburyo ndi kubona wakishyuramo iri deni rikarangira. Ni ukuri. Yewe nyamara hari uburyo ndi kubonamo iki gitekerezo mfite ari menshi, amafaranga ni menshi ndimo bari abagabo. None se reka nkubwire. Umva hagiye reka nkubwire. Urabona muri uyu mudugudu ko bahinduye umuyobozi w'umudugudu. Si wabibonye? Si bamuhinduye? Waretse noneho tukigira abayobozi bishyuza ibishingwe, bakishyuza umutekano na za IBM, tukishyuza n'ipata. Akuzi yuko umunsi bazaza baje gufata uriya mumuna wawe ko nabazakuzirika. Sinakora iki Imana? Nakora iki? Urafata mumuna ukamurekaza uruhinja nka ruriya muntu. Jesus. Nta kintu nakoze nanjye yarananiye no kuzirika. Sawa ubwo uzabisobanura reba nk'uriya mwana. Jiwe namwitegeje ndareba akangona ruriya pataro yambaye. Utuno yatuziritse tu ariko hariya afite imyaka 13 uriya. Ntukamubona turiya tubona. Hariya nibaza bazahera kuri we vuga ati we numufatira akaguru. Cheze niba mumuzaniye. Gifata ukikubita yakijama kiri muno cyawe. Njyewe yarananiye nabibwiye n'ababyeyi byaranze iriya ngeso yaramubase. Naba inzu abamusuye yishura. Ndayishura. Umuraje hanze gatatu bwakongera kuzana uruhinja mu. Nta kintu nakoze cyakora cyo kintu cyo cyabura. Uzi yuko ejo bundi genza kureba ngasanga naguhari. Siko nasanze kumona kandi nka kariya. Atari kariya. Noneho gato cyane kambaye uniform. Yazanye undi muto. Yazanye undi kandi ubizi. Bankuburira nk'umujama dukora akazi. Habe namba nge ndaza ngasanga ari kumwe n'utwana nkavuga ni bazagukatira 25 yarananiye n'ukuri kwibase ngubeshye. Ntabwo uri ugomba kumuganiriza ngo bazagukatira. Uri uramubwiza uko ati nutemera guhera ziriya minja. Ndakwirukana mu nzu. Nzamusohora. Hagize umuntu uriya mwana. Kumva nta n'isoni ufite. Isoni ziki? Rafura wawe nguyu nagutwara. Ariko reka nkubaze mana. Igihe naguhereye nzakora iki mu by'ukuri? Nase iki kandi? Urabona umwana muryamana b'abanyeshuri bangana kuri Jesus. Nje nzakwirukana kandi mbikubwira ujye kushaka geto ubamo wenyine sinjye kuzafungwa nkuzira kandi ndenga. Iyo birimwo biba ari umunyeshuri twiga. Ariko wamaze kuzirika uzabibona. Umunyeshuri mwigana se yujuje imyaka y'ubukure cyangwa wowe wemerewe gufata umukobwa w'umunyeshuri ukamuzana muri geto ahantu mbuze ko nibyo uzafungisha. Dore niba mba nkubwira yarananiye n'ukuri kw'Imana. Bureka nzabibwira ababyeyi. Nta kintu mfana namwe ntabwo bindeba. Bava ngo ibyo umbwira. None uriya impamvu agusuzugura nuko wabona ugendera munsi yiwe. Yarakuze arazamuka wumera nk'igitoki batemye kitarera. Oya nzamuhima reka mbwira uzabureba izina ry'Imana ibintu nzakora. Biriya kigira akabona nahashye stock iri hariya karyama kuri matera kataguze karara mu nzu katishyuye ariko bureka izina ry'Imana yo mu ijuru ko azongera kugira umukobwa azana. Wena hano we kubera ko uri umuntu barakuzi witabirwa ibikorwa byose urabyitabira noneho duhire ubundi se ufite ikayi ufite ikaramu ninde wahakana noneho rero ikindi ndagenda mfate urabona wa waburi iki njyewe ndaba nkungirije ushinzwe umutekano uri umuyobozi genda abandi mutekano urabura umutekano nidukomanga ahantu hambere haje nyamanzi kukubwira nibyo nidukomanga ahantu hambere ikibazo ntabwo tuzi ko bino bintu kubyishyuzwa ngahe umutekano wishyuzwa ngahe umutekano wishyurwa bibiri umutekano ni bibiri amafaranga yazagera ibishingwe n'ibihumbi 3,400 ese tugiye ku ngo wenda tuvuge ingo 20 ayo mafaranga ntarimo uri kumva amafaranga arimo ukahita wishyura ideni noneho ngiye kugira ngo babone ko ibintu biri seriye leta mpindura imyenda njye nafatiwe ibya wa muyobozi w'umutekano baramwirukanye noneho barakirukanye gisiga imyenda yacu ni njyewe uyibitse ndahita nyambara ntabwo nakubonye ndi kugira ngo nkukure mu bibazo imyaka tumaranye nuko Imana ameze ko warongoye Damforoza nigeze mbivuga ko warongoye kuko nawe naraguhaye nanjye warariye no sinagwaje waje kunsaba sana yego sinagwaye sana ebyiri ukazirya ntiwaziriye se naziriye nose ibyo uracyabitekereza kandi nanjye naragwaye ibyanjye niba ndi kukubwira ati nanjye nakubikira ibanga nyine turahera kwande rero tukomanga tujye kwa Nsanze tanze amasa ntago ahari turasanga ahubwo kutamusanga nibyo byiza turasanga y'umukozi amuhamagaye ahita amubwira ati noneho dukeneye iki angabe abishinzwe umutekano baje ati muhekuye wasize azikareba gutyo tugeyo tugende mfite ubwoba mu gihe atagasanga wahatetse wahishije azakomeza gusuza. Mata waramutse. Amahoro muyobozi. Umeze mute? Waramutse neza muyobozi. Umeze neza? Waramutse. Namwe muraho. Natwe turaho. Akazi karagenda neza ariko. Sha urebye se baba karagenda neza usigaye tugenda izuba ryatse mbere twarazinduka. Abakiriya baba barimo mu mihanda ntago mwabura amafaranga. Mbone ibyo kabisa. Mva rero mu rundi rero nawe motari. Kigaragara ko ino nzu mubamo habaga abamotari bitonda. Natwe turitonda. Agerera ku mabwiriza ya leta. Ceceke. Abo bamotari bishyuriraga ku gihe. Mwebwe ndabona mwakomeje kunzengurutsa ntako mutagize muyobozi. Aba bamotari ntabwo bishyura umutekano uko bikwiriye. Ikisi batishyura umutekano ubundi babyagenze. Wenda ntabavugiyemo abashefu turawubaha. Hari akantu mutamenye nahuye n'impanuka gato mbone kukuguru. Maze mara amezi nk'atatu. Ariko ndakora ngwaye njyamye. Urumva ntabwo oya muyobo. Mva nkubwire. Umumotari nakuryage nagira gute? Oya, hari ikibazo ngewe. Ni gute wabuza yo kwishyura umutekano ukabona yo kuretusha direct? Utungutu ni sheri wanjye, mfite musheri wanjye. Okay, ibyo by'abasheri bawe tubireke. Noneho uvuga uko bimeze. Murabona ibirarane mumaze kugeramo. Murabona uburyo nza kubishyuza nkasanga inzu mwafunze. Turanabyemera pika twemera kubyishyura. Mutega amatwi. Mutega amatwi. Buri gihe mwafunze. Mu kanya gatoya ibiki n'ibiki ni muhari. Telefone nago muyitaba. Ese kuki mugorana bite niba badahise bagiye bashyiraho telefone basi. Telefone yamamagaye cyagiye. Reka mbasobanurire muyobozi, reka mbasobanurire rya telefone impamvu tutayitaba. Yararwaye namujyanye kwa muganga telefone nayibagiye. Ibyo kurwara kwe ntabwo tubyitayeho. Ceceka. Ko umuntu yaguhamagaye we ntabwo umusubira. Ibyo kurwara ntabwo tubyitayeho. Muyobo, jyewe rwose amafaranga. Biriwe neza. Komera cyane. Komera cyane. Yego. Komera nawe Haji. Komere cyane. Haji, kuma tugendere. Yego Haji, komere. Nibyo twari turimo babaretse. Je ndemera kuzatanga pe. Ariko ndagwarutse ntabwo ndakora. Ntabwo urakora. Ubwo rero kuba waravunitse ukajya mu bitaro. Amabwiriza ya leta uko avuga ni wowe ugiye mu bitaro, uragenda ukaguma muri bya bitaro byawe bakakuvura, wamara gukira ukagaruka ibirarane usanzemo. Uraza ukishyura leta uko bikwiye. Ntago mwamahindwe mwese nkaba nayabonye. Ntago byashoboka. Ahubwo ibirarane n'amafaranga yose murimo muyobo iyi raporo ndaje nyikwandikira yose nyiguhe. Yaba abantu nibatabona amafaranga. Yego. Nibatabona amafaranga yo kwishyura ibirarane. Je ndumva nta kindi twakora twabiduka. Ntaduhaye iminsi se byibura nk'ibiri kureba. Oya ntabyo iminsi mwitugora, tureke kugorana. Nimwishyura byibuze wakishyura na make umuntu akamenya ngo akorohereje agaragaje ko ufite ubushake bwo kwishyura. Ku giti cyawe. Bitese. None Haji. Yego. Nawe se umutekano ukora kunyizo ngasanga harakinze bimeze gute? Mugani Haji katajyaga gusura. Haji ntarishyura se? Haji ntago arishyura. Mukanya usibye kunezura wari waza n'umunsi n'umwe ukabura amafaranga yo kurwara. Ngiye kandi nje kuri butike ngasanga hafunze. Kandi n'ubushize nasanze hafunze. Ntabyo ubushize ntabwo amamara kuri telefone ngakohereza. Haji ubundi uri inyangamugayo. Jewe rero. Wowe ujya wishyura rimwe na rimwe ariko mukanda kunyuraho. Akamutungoresha n'umuntu aba yakanije ngo mbe nkakoresha. Ngo rero kugira ngo munyirukane ngaha nsubire mu cyaro nzarajya kunyikira. Aya mafaranga yahereza umuyobozi. Nagwe n'ibirarane, nagwe n'ibirarane. Mubona yafise pe. Nayafise imbere y'imana. Andi uzatanga mu minsi ingahe? 10,000. Harura ibindi 10,000 kure. Ndabaye iminsi 3. Ndaba nayabonye nayo. Nayo yari verisoma. Ibyo bya verisoma. Kuki ubona verisoma yabike nta kibazo reka tuvugisha abandi baturage. Ariko ubutamujye mwitwara neza. Nukuri tuzabikosora kuko ntabwo zongera kurwara. Ndemutwaye twe ntabwo dukeneye ingegera mu mudugudu. Nitugumva baza kugorana tuzabirukana tuka. Nukuri ntabwo bizongera pe. Tugende ubwo kwa Haji uraza kugerayo. Haji nawe ndaje ngugereho. Oya Haji nta kibazo arayaguha kabisa ngenda mwizeye. Tugende mu kazi. Undi Haji twe tugiye mu kazi. Salamu komere. Nta kibazo. Muracyatuye nasi. Haji, fata iyi myenda pe izina ry'Imana. Akura kuraheza duha amafaranga zo gukorera. Akira fata aya mafaranga. Fata iyi myenda mbabazi. Imyenda se yo gukoresha iki? Baba yanuguri pe. Nyine imyenda yo gukoresha iki? Haji fata iyi myenda. Dutangiye gukubitana n'abayobozi none. Abahise bayobozi. Abangaba bari kwishyuza abangaba. Nuse badutwaye kimwe mubonye ko bansuhuje bakagenda. Yezu we, Yezu we. Amafaranga turayabona urumva dutangira kugenda bahita badufunga turabigenza gute ndetse ugufunga uri gukira umuyobozi nawe ushinzwe umutekano ugomba kutubabwira ugomba kwitwara nkaho ariko uriya muhungu ahise aduha n'ubundi n'amafaranga wayibonye funga neza funga kino ahise baduha n'ubundi n'amafaranga wese ubonye ku rucece wahise umukingira ukutamucecera byadanje ariko sha aya ngaya turayahushije hajya aya tumeze nk'inyendo yuriraga igiti imvura iri kugwa 5,000 direct baba we aye abo byarorogira none ubwo turagabana dute we nande ndatahira ubusa tugabana ibiki uyobewe ikibazo mfite ko uyoboye Imana Nyagatare uyobewe ikibazo mfite ikibazo ufite rero amafaranga nagwira andi sawa ntacyo nk'amasense ngarura sinyisa ngarura sinyisa cyangwa ureke nze kuza guheza 1000 byose tuba byarangiye. Ko dufite nk'iminsi nk'itatu tugomba kujya no kwanuza. Ahubwo mva mubwire, reba. Jesus. Muraho. Ndababona. Ni sawa cyane nta kibazo. Amakuru yawe. Amakuru ni meza rwose nk'isanzwe. Ni mubama ubana baba Bara ninjye tubana. Turabana. Yego. Wowe witwa nde? Njye banyita Irapa. Inde? Irapa. Irapa? Mumu man. Hariho turi gushaka wananiranye. Ntawo ntago ari njye ariko. Ashobora kuba ari wowe nyamara. Irapande. Ubuse ntananira nabigenza ate? Irapande. Ni Rukundo, Irapa Rukundo. Sibyo? Nyangamugayo murebe nta kibazo. Irapa Rukundo bite rero? Ibintu ni sawa n'amahoro. Ntabwo ari sawa. Ahubwo se mwe ni amahoro. Sawa kandi ubona urya ukaryama kandi ubona tuba dukora uko dushoboye. Uyu ubona nitabaje umuntu nk'uyu nguyu umushinzwe umutekano kugira ngo azafate akemura ibibazo byananiye. Ubona nta kibazo ufite kwera. Ndabibona rwose umutekano iyo waje. Uretse ugenze ndi jyenyine nyine mukabona ndi ikigori. Ngirira. Nta muntu wagufata nk'ikigori. Ngirira ngende. Ngirira ngende. Tubana b'abamotari. Turabana bariya nta kibazo. Bariyo? Bariyo. Nuko mwirwa mutubeshya ngo bariyo ntibari. Iki umutekano ngirira sha, ngirira umutekano. Matariki yashyitse harya? Umutekano sha, ubu turi kuza kwishyuza umutekano nuko amatariki yagize cyangwa tutagere. Ariko ma wanamwe mwibeshye rwose sinzi n'amatariki yashyitse. Twibeshye. Ariko twibeshye. Umana amafaranga yawe n'igendere. Oya, umutekano ni ingenzi. Igendere. Najya mwicungira se. Kirakabazo. Dore ngaya. Saba. Ngo twibeshye twebwe twibeshye. Gusa ryo shaka bazo tukazamure. Bashaka bazo bazaze guterura. 2 4 Nigo bagushaka bazo. Oya. Kuzina ryo bashaka bazo. Najya mwicungira. Bazaza n'abana. Ntabwo najya mwicungira. Niyo mpamvu ngomba kuba amafaranga rwose nta kibazo. Makuru. Witwa nde? Nitwa Kevin. Siya hingahe? 20. Umwana w'imyaka 10. Kandi reka nkubwire ibi bintu. None se uyu turigana ni umunyeshuri twigana. Ni inshuti yanjye. Yaje kwiga kuri duswari mu rugo. Hari ukuntu tujya dufashanya ibintu by'imibare buriya amahati irakomera. Kandi uyu nguyu yarayumva hari ukuntu andushaho gake. Ariko nanjye witwa nde? Irindi witwa nde? Ni Rukundo, Irapa Rukundo. Cyo tuma mumaze gukora ibyo bintu ntimwoga amasazi ari kubatuma. Ayo nangahe? Ibi ni 5000 rwose. Nahirwa. Muko utahera atambwira. Utuye hafi. Mwakakira. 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 Amafaranga Irapa Rukundo sha. Koze rwose. Umutekano buriya umuntu awucunga neza rwose bari abantu nta n'imbwa igisakuza. Ibyanyu turaza kubibika. Nta n'imbwa igisakuza pe. Sawa. Yego. Ibyanyu turaza kubibika. Nta kibazo sawa murakoze. Irapa we. Nari kwisobanura ariko ntaza gusanga nafite kaya kantu kuba naravunitse ahita batujyana bari guhita twirukana mu mudugudu burundu. Siko nasize ko ntaki muri moto wayisizemo nanyweye urumogi. Happy man kubera umaze igihe urwaye ntabwo byabura umuntu abataranga. Ubundi biriya bikiri mbahaye ya Everest umuntu ngiye gutanga ubu ngubu boss namubwira ndiki kandi hari bimana reka ngende ubu ngubu no igiceri cy'ijana ndagira ndahiga nari bi ayo nkora ndayaguha niko wakwishyura man hari mu rwamugabo. Allo Irapa cya gipeti cyo urukumbaze iki se wowe? Umutekano ako ukomeye umutwe gwaruhije agugwa ruvanye mu rugo rutumye nyine umera nk'umuntu mwera umutwe kushyuza umutekano so usigaye wishyuza umutekano. Cyane kibanyo cyo mu mutwe kiri kukubaza umutekano twawishyuye se kiri mu biki gicucu man. Ninde ukwishuje? Kandi twe tuwishyuye kano kanya mu rugo. Muhuriye he? Baguhaye resise? Urambaza ngo nanjye bampaye resise ibyo so birakurowe urawishyuza. Hamagara mukuru wawe ari muvugana je nukambaza ubusaje. Ntamamagara icyo gicucu kigomagara kitazi. Muhamagare mukuru wawe. Pete, jonga sana. Ngo uteka mutwe utangiye. Ubwo wabuza amafaranga gutegera moto ako karaya muri kumwe uri kumamagara kugira ngo ubone 3000 cyo kumutegera moto. Hamagara mukuru wawe. Icyo cyana kiwanyu rero. Yari nkanjye tuvukana bana gitaye muri wese. Cyatangiye guhabuka ubwo gitangiye guhamagara wowe gifite n'ibiranye kimamagara. Zanjye kwishakira amafaranga. Twegere mu kazi man, twegere mu kazi nyine n'abantu. Ay. Reka turababuze ubwo bukumanga ngaho turababuze. We! Hey! Uzagira ngo we. Siko mwagira ngo. Akosha yo dukomanga cyo zingana gutya. Utarafungura cyangwa utaraza ngo ibyo tukubwira uba wumva harya wikakaje umuntu wa no gusuzugura inzego no gusuzugura inzego no kutwereka ko turi ibicucu turi mu gipangu kurema imbere nandi mu gikari nge ntago na senza kubakingurira. Witwa nde? Nitwa Double. Inde? Nitwa Double G. Double G. We Double G. Yuzuye umuntu yaryandika. Nitwa Double G nyine byandike birasanzwe. Ukora ku bipapuro niwo wabimaye wagiconje. Kibyende cy'umuhungu. Double G. Yego. Baruka gutanga umutekano uryari. Yanjye nta mutekano. Ahantu hose hari zero nta gatanga umutekano. Cucu. Ngiye kubyandika uko mbibonye ndashaka ibibazo bune. Ukora iki? Ngiye nkora akazi ko mu rugo mba hano mu gipangu. Boss wawe yitwa nde? Katurebe. Boss wawe yitwa nde? Maje vuba ntabwo ndamenya izina. Kumenya aba boss ubana nabo. Ntabwo uzi abantu ukorera sha. Nenge maje vuba naje ejo nimugoroba. Ukorera abantu utazi? Oya mbana no mbana. Ndazana amafaranga ufite aho ngaho makeya. Zana ayo ufite. Mwishyura tugende. Ishyura tugende ubwira sobuja ko wishyuye umutekano baze kuyagusubiza. Kandi naraje ejo. Vuba. Asisha ubuja ngo umurapaka nge ntabwo ndahembwa naje ejo. Chere hasi. Urambye kandi. Urambye rwose. Sobuja ari he? Ari aryamye arimo hariya. Arimo? Eh araryamye. Kuki mutishyura umutekano? Nyine icyo kibazo niwe mwakibaza. Uyu ni umuyobozi akuriye ubuntu bw'uburere bwinshi. Ndabibona. Yego. Ni 5000. Mumu man. Urarya ukaryama ugasurukora nawe wambaye ubusa. Twatunaye. Turi tuguhe nijoro ryose twacungira umutekano. Kwishura nabyo bikaba ikibazo. Ukubita ikintu. Jesus. Abaye iki se? Urashaka boss. Hagarara ku ruhande uhagarare neza tukurebe. Inyuma yewe gatoya. Se abaye iki ko mwicaje hasi? N'umugabo wawe. Iki cyawe? Umukozi wacu. Umukozi? Ibyo ni ibiki? Man. Reka. Kuki mutishyura umutekano? Iso arimo. Ibyo bintu ushyira. Sindabishyira hasi amafaranga y'umutekano uri kwishyuza ngana iki? Ibi bintu birimo hano urabizi amafaranga biri. Era mukobwa mama mbwira. Ni ibiki ni panda. Fagitire yabyo urabifite. Panda turazizi. Ako ntabwo fagitire ndayifite. Ntabwo nese niwe ndi buyereke. Reba wowe uje kwishyuza amafaranga y'umutekano. Bwafungwe. Reka tubigenze gutya. Bari bwafungwe. Ufite BM ibi bintu. Nese ko muje kwishyuza y'umutekano muje kwishyuza ibi ngibi. Iyo bavuga ngo iyo bavuga ngo ubere ijisho rya mugenzi wundi bavuga ngo nese mureke nge mbwire papa ariko ibintu birimo hano ubundi wowe uravuba cyane iyo mbwa iba kanze mbwire papa ariko nawe urabibona nase yego aryamye ushaka nazi ushaka gukora iki ari kuzana nkaba mbifashe ubundi ibi ni ibiki? Ibi ni panda milk cake. Panda milk cake ni ibiki? Ni ibiki? Ni magendo? Ni magendo? Ah, cyangwa marafunzwe pe. Utuyumvije twigendere. Ari menshi. Boss aze yenda arabasobanurira. Ninde? Boss. Ni ibiki? Ibintu bifunze gutya ni ibiki? Ngwiki? Zitwa panda milk cake. Ko numva byoroshye ngo wagira ngo harimo kokayine sha. Urumva ko atari bisi bisasu. Ntabwo gikurimo. Ni umuti se babikoresha iki? Ntibikira. Iryaho wumve. Barabirya? Yego. Urapfuye. Iryaho wumve. Muhe nawe ariko boss naza. Araza se nyakuzana inyonjo araza ajya he? Ibintu byo murabishwanyuje. Ikaramu yanjye. Ikajya uyifata. Iki kizibiti. Mukajyana mugafata ibintu. Mukabiza mukabirya mutishyuye fagitire. Boss yarabitumije. Undi? Boss. Mumbaza amafaranga munkubita. None n'ibintu bye murabyo. Ubanyi ni he? Njye navuye mu majyepfo. Rekura. Ko muri guhohotera umuntu. Rero tumaze kubona. Bazitwa gute? Zitwa panda milk cake. Ni panda ndakurahiye. Panda? Yego. Wazumvise ra? Ubu mukafata mukabyera no kujya mu baturage banaryosha. Ubwo ndabya panda ubu ndabyandika gute? Panda. Guje mu kinyarwanda. Bisanzwe. Soma aho biba byanditse. Tenarize sha. Ako uwo mubosi wanyari. Arimo araje. Bo ufite agama mu mufuka wawe. Urabona amafaranga ntabwo ndaheba. N'itike barayingurije. Ubwo rero ikintu cyo gukora ni ikintu kimwe rero. Igiye gukoresha uko nshoboye ugomba kuvana ukagenda. Nta n'amafaranga nta n'atanu ufite mu mufuka. Ntabwo ari njye ushyira umutekano. Oya mwe wowe yaba wowe na so mwese. Mubwire reka nihagarike. Mubwire. Uva gukoresha rero muhungu wanjye. Nta kundi kuntu usibye gufungwa sha reka ikiwanyu bazi. Koche hasi. Koche hasi guhera. Haji. Umeze ute se? Haguka sha. Ndakwicaza hasi. Yari ari kumwe n'uwambaye igipolisi banyicaje hasi kuva kare hashize isaha. Haji. Amakuru se? Atasha ibibazo. Sha ni mwe mwanyicarije umuhungu mukanyangiriza n'ibintu. Wewe? Miliki panduza amafaranga zigura. Jesus. Ukuntu byagenze. Uno muhungu wawe namubonye. Buri kuza yirukanka. Ntabwo nzi ko ari nuwa bona bisa nk'ari ibintu afite njye ngo yarabyibye. Komera iminsi ibintu by'ubujura byarateye. Ariko ibintu nabitumye umukobwa wanjye. Haji wamututse byagenze bite? Kubera icyo cyane. Narindi gukoropa numva bari gukomanga cyane. Bitanza ndakingura. Yari ari kumwe n'uwambaye igipolisi barambwira ngo haguruka nuko bicira hasi cyane. Sabuni zarahenze haguruka. Karame. Amakuru y'imiza avanye. Ya. Arabyibushye pe. Hazabaye umuteka mitwe kandi. Yewe. Awa. Wapi? Siga utaza kugabura shebuji usa nabi haguruka. Mu byondo. Ibi ni ndabiciye se. Ni wowe. Nibo babiciye. Erega bona abaye kutamenya. Yari ari kumwe nande. Uyu yari ari kumwe nande. Yanaguye neza ku kibuno dore wandi. Bari babiri. Yitwa turi babiri ariko bisobanuye yuko no muhungu ujye ufite ibyangombwa. Ibyangombwa ndabifite. Wicaye kubera iyihe mpamvu? Banyicaje bambwiye ngo icara hasi ngo wishyure amafaranga y'umutekano. Kandi nge. Uyu se nawe wishyuza umutekano? Aba nje nabaye umutekano byari nko kagira Imana. Nandi kumwe na minuze na Mitsu. Mitsu! Wetin be this? Mitsu tuwe! Mitsu tuwe! Jesus. Mitsu! Yabachi! Jesus. Ande. Muraho. Hey! Meze neza. Yego. Haji. Bite. Uyu se niwe wishyuza umutekano mwari kumwe? Yewe. Wafata umuntu utarize ngagiye kwishyuza umutekano. Ibi bintu nshaka kumenya. Haji niwe ngiye kubaza. Yego. Ibi bintu. Wise bite? Miliki panda natumye umukobwa wanjye umuhungu wanjye mwamwicaje hasi. Ibi bintu byaciwe nawe. Ase haje ubwo nuko ngo usigaye umeze na sigaye ngo twarumbwe ngo ugiye kuga cyose koko. Ikarito uyikata ku kanya. Hano kwa fande. Yezu ikira ariko abantu twarahungabanye. Jesus. Ukuri kw'Imana byo. Vugishwa nande kumwe nanjye. Yari yambaye imyenda ya gipolisi. Uyu ni wari wambaye imyenda ya polisi reba neza. Oya ntago ari we. Ntabwo ari uyu, undi yari yambaye imyenda ya gipolisi ari kumwe na Haji. Ah, c'est ça, voilà. Akuteza la voyage. Ntabwo ari uyu. Oui. Ayi. Ayi, ntumore. Haji. Ayi, ntumore. Nimero yawe ndayizi. Nararahiye. Nyuma yuko nambaye ibiranga ko ntazahemuka. Warengereye. Wajya mu kuzimu. Arengereye pe no. Warengereye. Haji. Ntabwo narinzi ko uteye gutyo pe ni ukuri. Haji njye ntabwo narinzi ko uteye gutyo. Abo basirikare muri kumwe. Haji. Ni ukuri pe. Urimo urabishidikanyaho mbyikorere. Reka nica si hano haje. Icyo ushaka. Zanira agatebe. Ndakwiyamye. Bakuzaniye. Karicara hasi. Haji. Ndakwiyamye. Haji. Echa tumbafu. Nukusigaye uteye. Haji nukusigaye uteye. Fane ndumiwe ni ukuri umuntu w'umugabo ungana gutyo. Haji. Yesu we. Haji. Ubu nawe uranze ubaye ingegera. Dabaji. Tari ibintu ugende mu rugo. Sigarane n'abantu. Iyo nkoreraga barabikora. Ndi wamaye kamwe. Umaye kamwe nkumva ko numvishe turyoshye. Wumvishe turyoshye aha waturiye ute wowe? Kuri alimentation. Arakagusa. Si panda izi ngizi. Izi ni panda milk cake. Si panda milk cake. Wamaye kandi. Genda shaka. Azuka fanda ubwo mwuzukuru wanjye nyuze agasanga nicaye hasi koko abana banyanyuze barakubwiye. Kamaguruka bagufasha amaguru. Haji, ushobora guhaguruka umugongo nkawuca. Maze yawuca rero ntugire ngo mubwize ukuri. Wamubwije ukuri kwe, wambabaye. Nakubwiye ngo ugira neza wigendere. Ugira neza ukayisanga imbere. Wakoze nawe ukayisanga imbere. Hanyuma wowe ibyo urimo kurya ngo byitwa panda milk cake. Haji. Karame. Haji. Karame tuziranye uri umuntu w'umugabo. Yego, kamaguruka umfashe. Uwo mugongo ndawuca. Jesus, Jesus, Jesus. Haji. Tuba twaravunitse turara amajoro ku bwanyu. Haji. Yego. Yewe warose nabi n'indahira kwiye. Hey!